Ariko ibyo bintu kubera iki uhora ubinyibutsa kuko? Kugira ngo Imana ikubabarire, uzashake agasamusanga akabandi ugasubiza nubwo wihannye. Biri mu mateka yawe. Abebe. Ariko rero gukizwa ni byiza. Ariko ubwo ABB, iyo ubonye nk'umusirikare ufite imbunda cyangwa umupolisi, ntiwiruka? Oya, ntisi ko nabibonesheje amaso yanjye nkanakoraho. Ntabwo ugira ngo barongeye baramugutumye? Mbere nibwo natinyaga, ariko ubu twabaye inshuti kubera ko narakijijwe. Ntabwo ukiba? Reka, nabihariye bene byo. Ubu ujya wereka abantu ukabutura urutoki, cyarukuyeho ndakizi. Ahubwo barabimbaza. Ukabahita ubabwira uti naribye bararurasa. Ubwo urumva iyo umuntu ambajije ngo rwagiye, ndamubwira ati dore aya ni amakosa mabi rwose nakoraga. Nari nguye ku rugamba. Ubu Abandi nagiye mu abandi barashwe babohora igihugu, naho wowe wowe bakurasa bagora kwangiza ibya rubanda no kwiha ibitakugenewe. Numvaga iby'abandi ari byo byanjye, niba hari Ubwo ikibazo. Se nk'aya mabyiruka ya Maheru? Yarebaga iby'ahandi akabyita iby'iwabo. Abebe, bye. Yego, umunsi mwiza kenshi. Ariko ABB, izo nkuru ze numva ziteye Izo ubwoba. nkuru za Bebe zisharingira z'abantu. ABB. Ubwo, tumaze kumenya ibisambo bingahe? Tumaze kumenya Hari umukobwa ABB, wakundanye n'igisambo. Akariza abajeni. Akariza abajene yakundanye n'igisambo. Ubwo tumenye ABB nk'igisambo. Oya, nta kindi gisambo dufite hano. Kirahari, hari undi wari igisambo nawe. Nawe waje kuba muzima. Waje ko kuba muzima, ariko uyu mukobwa nawe muzamurengera utubazo mubaza. Waramutse, harya niwe bita nde? Confiance. Ufite confiance? Cyane. That is good. Izo uraza kuzivuga nyuma umaze Uraza kutubwira kuzivuga amakuru. nyuma. Hanyuma rero Confiance, si ubwa mbere unsanze muri iki kiganiro? Ni ubwa mbere. Njya mbona abantu baza, hari uwo nabonye aratitira usubira Ahita ibintu avuga biranga. ibintu byinshi. Nizere ko utari bugire ubwoba. Aya ntabwo. Alright. Ashobora kuba atayumvise yimwibutsa. Ni umugabo nyine w'umusaza waguye ahantu ku itabaro. Itabaro yaguye hose yaragiye kurasana wenda ngo ibindi, uya yari yihembye inkumi. Ayigwaho. Ayigwa hejuru. Niko bivugwa. Ni ku rugamba. Bivuga ko yaguye ku Nawe rugamba. uvuga ko ari urugamba. Ubu koko mu rugo iwawe wategura ikiriyo ugatangira kumutarama ari umugabo wawe? Iwawe ntabwo wamutererana, ntabwo wamutererana. Wavuga uti umugabo wanjye ari intwari. Oya. Ngo azize ngo n'icyo undi wese yazira. Hano umusaza ageze abaza umukecuru we agendana ati ariko se, ati buriya iyo ubona ngenda ndeba abakobwa bato birakubabaza? Umukecuru araseka ati ntacyo bimbabaza. Ati se ubundi nkubaza, ati iyo turi mu kugenda ntujya ubona imbwa zirirwa zimukira imodoka zirukanka inyuma? Ati ubundi se uhagaze zajyamo zikayitwara cyangwa zarya ino modoka zikayimira? Ati nawe ni uko ngufata. Ubwo uvanyemo iki? Ngaho twikomereza. None se Trump ngaho arashaka amabuye y'agaciro, arashaka Ngo aryoshye da. Aryoshye, arashaka peteroli. Ngo iryoshye. Noneho arashaka n'ikiraro gihuza ahantu Amerika, cyane cyane intara ya Canada yitwa Ontario. Ontario. Ontario na ntuza na Michigan. Akavuga ati rero yavuze Ati iki kiraro ndakishaka. Yavuze ati iki kiraro nimutaduhamo imigabane Ndagikuraho se. Umva.